aha muramwumva rero unyemereye ko wama freestyle y'ikintu cyari cyose nshaka nshaka none uririmbe wenda kwijambo ejo medi ukoremo nyine freestyle udutemo. Yeah, let's go. Ejo media ejo media ejo media bakora byinshi babasha byinshi. Yeah man, ni wisikira nk'ibisanzwe mumeze mute mwari mwarabuze. Uyu munsi ngiye kubahitamo show ya Danje n'icyamamare bamwita Montana, tugiye kubakorera show itabaho. Icyamamare cyanjye rero muramubona ko ari kuza, wowe banza ukande subscribe kuri Ejo Media, ukande share, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza. Gwagwane. Yo man Bro, what's up? Bimeze bite se? Ibintu ni neza. Sha ndabona watayeho icyangwe n'iki? Cyangwa cyo ni ibisazi. None se Ibintu ni neza bro, ibintu ni neza ndashima Imana. Ikaze kuri Ejo Media rero wahageze, ngubu ni show ya Danje. 444 nukubatamo bakumirwa bro. Wallahi ngere rero muye n'umuntu w'umukapo nkawe, ikintu cya mbere nibandaho ni imirongo akantamo ubundi nkabanza ngashyuha. Imirongo y'ibi hari bro, ibi imirongo irahari umva myinshi cyane koko. Imirongo Nizere yuko ari show nakurambira ni mpaka. Yeah. None se nubwa mbere uje kuri Ejo Media watangira wibwira abantu baba bakubonye bwa mbere, uri umutumirwa mushyashya, amazina yawe? Yeah, amazina yanjye nkoresha ni D Montana kuri YouTube platform zose ni D Montana. Ya mwumva rero ni icyamamare bamwita D Montana. D Montana ukora iki kubijyanye n'ibintu bya entertainment? Ndi umuhanzi uririmba injyana ya drill, aho injyana zose ngwamo njyewe byose nisangamo, ariko cyane cyane drill. Ya Montana ufite ingoma zingahe kuri platform zawe? Ubu ngubu ingoma mfite kuri platform zanjye ni ingoma imwe, ariko ingoma zose nasohoye ni ingoma enye. Ubu ngubu ni ukubatamo ni uploadinga, hari harabaye crise nyine ya channel n'iki, ariko ubu ngubu biri official ni ukubatamo. None se Montana, ingoma zawe wambwiye ko wasohoye enye, kuri YouTube hariho imwe, gusa zarasohotse cyangwa nyine wakoze enye usohora imwe? Impamvu nyine hari harabayeho crise ya channel, urabona nyine, ariko ubu byaje ku murongo. Ubu channel yanjye iriho ingoma imwe, ni ukujya mbatamo nyinshi koko. Hari harabaye ikibazo ariko cyarakemutse. Wakoraga ingoma nyine ukazibatamo abasani bawe na YouTube nyine uza gukora platform ya birumvikana. None se ni indirimbo yawe bwa mbere wakoze yitwa gute? Ngoma yanjye ya mbere nakoze yitwa Baddest. Ya Baddest. Iyo ngoma umaze kuyikora nubuhe butumwa buri mu iyo ndirimbo? Ni cye kintu cyakugoye nyine gukora indirimbo ya mbere? Urabizi nyine kwihiringa ukabasha kujya studio bwa mbere biravuna bro. Ikintu cyarakugoye uri gukora iyo ndirimbo, cyangwa se ikintu waharaniye ko iyo ndirimbo igaragaramo ni igiki? Mbere na mbere iyo ngoma Baddest, nyine Baddest meaning yayo nyine ni umuntu mubi cyane. Nari ndi kuvuga umuntu mubi cyane uje muri iyi njyana ya drill, sibyo? Ninjye wivugaga nyine ko ndi Baddest. Ndi Baddest. Nyine challenge z'iyo ngoma zo nk'umunyeshuri nta bucera umuntu aba afite, kandi ikindi ugiye muri studio bwa mbere nyine biragorana. Ntabwo nyine nizo challenge, ariko ubu byararangiye. Ubu ngubu umuziki uri kuwukora fresh. Ufite management se Montana? Nta management nayo, ni ukwipapuka ukiringa nyine. Birumvikana.
none se wabanza ukadukubitiraho ku ngoma yawe ya mbere nyine ubundi ukabanza ukatwinjiza muri mood neza tukajya twatangira ikiganiro. Nza mbabwira nti foke tuke bloski zana pepa nguhenge na gang turi mu bicu dirida wo basize mu Rwanda bro change game kuri speed string nka D Montana buri nguni noke ndakaba baza fasho cyangwa fego baby ndi OG sindi ego cyumba ni fimpo lompe nka sample ntangi fito nabyo busampo manuka beat bigatinda ibyana bigatangira gusunda ya rero mwumva no umusani wanyu amwita Montana murumva kafite n'imirongo ya danger ubungubu ngiye kubaha show ni show bareke. Montana mu rugendo rwawe rw'umuziki nihe ntego ushaka kugeraho cyangwa se nyine wumva ushaka gukora ku rugero rungana gute? Urugero ruri 200% umva ubundi urugero nge nshaka n'urw'ibisazi umva Kigali yose nkayifata nirwo rugero nshaka. None se ingoma yawe umaze igihe kingana gute kuri YouTube? Maze ibyumweru 3. None uzaduta mu ndi muzigo nyuma y'igihe kingana gute? Uri kumva ayigeze hanga ibintu biba byatangiye kuguruka tu abasani ntago bari bujye kureba indirimbo imaze ibyumweru 3 ngo bategereze bazahebe. Gemba nshaka ba bantu nyine tuzakorana bakajya babatamo bakavuga ati wa muntu yatuzanye umuntu w'iseri. Twitegure nk'undi muzigo mu gihe kingana gute Montana? Kuko ubu ngubu ingoma yanjye iri hanze imaze ibyumweru 3 ngiye agishira kumwe bikuzura ukwezi no kwita namindi banga umva ni ukwezi na mu song cyaze wadaye ndumva ibintu byawe biri ku murongo. Montana hano mu Rwanda urebye aba rap bahari bakora zino njyana za nyine nuwuhe muhanzi mu Rwanda ukwinspira nyine ukavuga ati cyaze uyu muntu arankoma kabisa nagera ikirenge muki? Umuhanzi nyine mu Rwanda nyespira ni Bushari na Betray na Trapish music muri rusange nyine nibo bakora ibintu bikanjohera umva ni flex. None se kwambwiye uko injyana zose witamo nyine zose ukazishobora ukumva mu bahanzi nyine muri rusange tutagendeye kwinjyana nuwuhe muhanzi ukora ibintu ukavuga ati cyaze no muntu ari kunkoma tu? Ni Bruce Melody akora ingoma nkumva zirarenze kabisa yadutayemo ibintu birenze kabisa ko nawe muhanzi dufite mu Rwanda duhagarariye Bruce Melody Kenisol abo bahanzi kabisa baragukoma. Uramutse ushatse collab kano kanya wayisaba nde? Mubaye bahanzi baririmba drill R&B nge nakubwiye ko injyana zose ngwamo. Ntaribi reka baduhere muri drill kuko ariyo njyana yawe. Nge nahitamo Bushari tugakorana ikintu cya danye. Muri R&B nahitamo Kenisol kuko impamvu ari Kenisol nyine niwe ari upcoming ntabwo ahita ujya kwa Bruce Melody reka ubanza nawe ugahera hasi uzamuka na Adidas. Man ambo rero bibutse yuko turi kumwe n'umuti mwiza uvura ku bagabo badatera akabariro fresh abagabo batagira ubushake bafitiye umuti ubikora neza ubundi ibintu bigacamo ugahura n'umugore wawe mukishima wahura n'umukunzi wawe mukishima. Uwo muti rero ushaka kuwubona wahamagara nimero ni 078 05 73 umuti uhita ukugera waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'igihugu waba uri mu ntara uwo muti tukugezaho kandi ku giciro cyiza. Ndi kumwe na D Montana umusani ukizamuka ushaka kubaha show mu minsi iri imbere muramubona mu flowing kuri platform ziwe ni D Montana mugende mu supporting abashe kugera kure nk'abandi bose. Montana wadukubita indi freestyle ya dance ubundi tukaza bimeze sawa. Freestyle ngiye kubateramo ni ingoma yanjye iri YouTube yitwa Rapper reka mbatemo mwumva ibyari byo nza mvuga ni
mfite gukora dala soja kuruga mbanda kora uza mbona street nateho jiga uzani bijigo mbimena bofo me wakora ibi haso haba don't know me mona me uracyari hasi ngenda umwami uri umusega icara utagwa kumuke kagabanya lost no time for lose laugh ni guci wabaza best stage nifata nkibera ra azagafata mpashyira ibyapa yo ingoma bayita guki wallahi rapper I am rapper dukubitemo nyine ka life nyine tubanze tugwemo fresh aya marwapa magazi peti aya marwapa sindika juga aya marwapa nje nibyo nkunda aya marwapa nje nibyo nshaka ya Montana muramwumva Montana ibintu bya kajuga ndi kumvamo nibiki wadusobanura nyine uri kumva hari abantu tutatuzi ibintu by'ibisirenga urumva ukaza nyine ukawunkubise freestyle nkumva mu njyana nisaba ariko sinsobanukirwe ikintu uri kuririmba cyangwa se target nyine ikintu wari uri kuvugaho wanyuramo muri make mwakaga freestyle nyine untayemo kandi sobanura ati hano navugaga ibigutyo uko nyine aya marwapa ikintu nashatse kuvuga ko ndi umuraperi nzaba aya marwapa nje nibyo nkunda urumva ko harimo gukunda nje nibyo nkunda sibyo nkazaba aya marwapa nje nibyo nshaka aya marwapa sindika kajuga nyine niba yamaniga y'amadagi urumva abakora ibintu akahita biterereye ariko nje naje vuga ko ntari kajuga nje kubikomeza sibyo rap ikindi kintu gikubiyemo ni kumwe bavuga ngo umupeta uri hasi nta hantu uzagera nyine naje mbivuga ko ndi umuraperi uzagera kure tu muramwumva ni D Montana umusani kiri mutoya Montana uracyari umunyeshuri cyangwa warasoje ndi umunyeshuri ubu ngubu ngeze senior 5 urumva ko wabura gatoya ngo nkayasoza nanjye nkaza mu kibuga neza muramubona rero nk'umuntu w'umunyeshuri nk'imbogamizi uhura nazo mu gihe uri gukora umuziki cyangwa se uri no ku ishuri niziye imbogamizi zo kwiga nyine urabona iyo uri kwiga uba wahisemo kimwe ugakora ikindi niba ndi kwiga umuziki uraba ugiye hasi niyo mbogamizi ya mbere indi mbogamizi nyine yo ku ishuri nta mafaranga uba uri kubona kuko uba uri kwiga kandi umuziki nta mafaranga ariko ndabizi nibirangira umva ibintu bizajya ku murongo neza cyane bizajya ku murongo cyambere no kudacika intege iyo ukoze cyane n'amafaranga araza Montana rero muramubona namubazaniye hari abantu bigeze kumbwira ati rero hano hari umupeti uzamutuzanira dutemo afite imirongo ya danje none nanjye wankomye Montana hano hari ball nyine jya nkora arumva nk'umuntu w'umusani nkavuga umuhanzi ugahita umbwira indirimbo yiwe cyangwa se nkavuga indirimbo ugahita umbwira umuhanzi ready I'm ready dore kuzihe mu Rwanda hanze gute dore mu Rwanda mu Rwanda ndavuga umuhanzi uhita umbwira indirimbo nzaya mbara amasegonda 10 uba wayibuze ubwo uzajya ubutsinzwe okay ready I'm ready Zo track umwanda Kevin amakosi Ken Kishot ibitambo Oji Tuton ishyari kumanchira nyise ambo twagiye Bulldog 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 irango mood aha twagiye undi muhanzi amwita ambo Betray oya aha Afrique harimo rompe umva ni nyinshi kabisa Shemi peace of mind balance aha undi musani ko banciranye twagiye ku ndirimbo ndaya mvuga indirimbo uhita umbwira umuhanzi sibyo
iyi ni show nyine dukunda kwikorera nyine biri aho kugira ngo turebe yuko nyine ibintu ukora nyine ubasha no guhereza umwanya ukabyumva ukumva n'abandi basani ko hari icyo bakungura nyine. So twagiye ku ndirimbo Mudu Bulldog Amakosi Kevin Kure Bulldog abo twagiye ko ntagiye kuzibagirwa se giye Akinyuma Bruce Melody Shabro ndi kuzibagirwa kandi naje hano nzizi neza fresh ko ndi bugukome none utangiye kuntsinda. Bo ndumva twasoreza hangahe no bo ubu tuvugana umuziki wawe uri ku rwego ruhe cyangwa se ubona kuva watangira naho ugeze ubu ubona ari ihe ntera umaze gutera nyine intambwe umaze gutera mu gihe cy'umuziki wawe? Intambwe maze gutera nungutse byinshi, nungutse inshuti nyinshi, nungutse abaproducer benshi. Niyo ntambwe ya mbere maze gutera. Indi ntambwe ni views kuko nizo tuba dukeneye twese nk'abahanzi. Views ziri kugenda zigaragara uko ugenda ugaragara muri industry nyine tu. Nibyo bibiri kuko ntago YouTube iramemba mvuge ngo ntambwe nateyemo nuguhembwa ariko bizaza. None se nk'umuntu watangiye umuziki uri umunyeshuri nago ababyeyi bawe bigeze babigiraho ikibazo cyangwa se bari bakubangamira nyine urumva uri ku ishuri utangiye n'ibintu by'umuziki byanga byakunda hari ikintu kimwe uzica nyine kwa kundi bavuga ngo imirimo ibiri yananiye impyisi nago ababyeyi bawe bigeze babigiraho ikibazo? Ababyeyi banje nta kibazo babigizeho kuko bose bakunda umuziki ariko nyine icyo banga nutaha nijoro ngo yagiye mu muziki ariko iyo basobanuriye ukabereka ikintu wazanye nibwo babyumva kandi nabo bantu bansupportinga mu muziki wanjye nyine ibintu ni neza kabisa. Birumvikana rero iyo ukorana neza n'ababyeyi ukiri n'umunyeshuri ibintu biba biri kugenda sawa. Hari abantu rero usanga bagiye mu muziki ukabona atangiye nyine kuba yakica ku bantu nyine babibaho ukabona nyine umuziki aragafasha isatangira ngo kwirengagiza ababyeyi. Umubyeyi aba ari mama wakubyaye ugomba kumwubaha waba umusitari wabigira ute ntago ari byiza. Ugomba gukubahiriza inshingano zose ugombwa niyo waba umusitari ukiba iwanyu. Basi ibyo wabikora waravuye iwanyu uvuga ngo ugiye gutangira ubuzima bwawe ariko mu gihe ukiri kumwe n'umubyeyi kora ibyo ugomba kuba ukiri umwana iwanyu. Cyaze birumvikana. Turi kumwe na D Montana umusani wa danje ufite imizigo myinshi. Nge rero iyo ndi kumwe n'umusani imirongo iba myinshi kurenza n'ibyo ndi bumubaze. Nge rero ubu ngubu ugomba kuntamo uko imirongo ije uzajya uhita ufata mic ubundi uhita untamo ubundi abantu bavuge ati cyaze hahiriye rimwe. Ndaryoshye dukore muhore mbarusha ubutore ndagafashe ubudore nobody to trust abaswede banyede bashaka kukwereka kaba bikora aribo bahora bahindura imvugo ngo niba shaka kumva abapeti ngo bashaka amapeti kandi nabo ntibayakwiye bafate middle fingers kuko nizo bo bakwiye ngamutera you bro don't play with me nka HIV. What? Nguri ngaki nka HIV. Ibyo bintu byanyu gemba numva urimo no kunyitukira ibintu bya hip hop wallahi iyi mirongo se kweri ufite umuntu kwandikira uriyandikira bimeze bite? Ngeyo na compage ngo mu bundi nkabona name yayo biba byoroshye byose kuhita mbona imirongo kuko iyo wabonye izina ry'indirimbo niho hava imirongo. Murabibona rero ko turi kumwe na D Montana umusani
ndakeka dufite byinshi, mufite byinshi mugomba kumubaza nk'umusani mwari mubonye bwa mbere. Niba hari ikibazo yifuza kubaza Montana, mwandikire munsi, tera aga comment, ubundi tuzagenda tumuhamagara garuke abisubize. Niba ushobora kuba hari ikintu ushaka kuba wamufasha uno musani ukizamuka, ushaka kutwandikira tukabahuza se, cyangwa ashaka no kuba yaza gutanga nimero yiwe tukazashyira ku kiganiro, umuntu ushobora kuba yamuhereza support akaba yamuhamagara. Urabona ko ari umupeti uzi ibyo akora kandi ubikora bikunze. Ewana ntacyo wamugaya, imirongo arayifite, ubutumwa arabutanga. Ewana tumuhereze support, abantu babishoboye mugende kuri YouTube agira tubwiye kuri YouTube ko ari inde. Nge all platform ndazikoresha kuri YouTube, bagende bandike D, basiga kanya bandike Montana barahita bambona. Facebook D Montana official, Instagram hose ni D Montana barambona kabisa. Mugende mu muflonge mukande subscribe, mbibutse no kudukurikira. Ni Ejo Media, YouTube murabizi ni Ejo Media, Instagram ni Ejo Media, ahantu hose ni Ejo Media. Muduflowinge mubashe no kubona ibintu tugenda tubagezaho, abastari batandukanye. Ejo haza uyu nguyu, ejo hakaza n'undi, gutyo nyine tuzatubaha show ya danje. Nkuko mubibona rero ndi kumwe na D Montana, umusani wanyu ukiri kuzamuka, ugifite amavuta kweli. Ngubu Montana, uramutse ufashe nka stage, ikintu cya mbere wahita ugeza nka ku bantu nyine kano kanyu ni igiki? Ikintu nahita mbagezaho ni imirongo y'umuriro itabaho, bakahita bavuga uyu mwana uduteye nuwaye, kuko imirongo yo ndayifite bro, kuko nuba ushatse nagwa freestyle y'ikintu cyose ushaka. Muramwumva rero, unyemereye ko wama freestyle y'ikintu cyose nshaka. None uririmbe wenda kwijambo Ejo Media, ukoremo nyine freestyle udutemo. Yeah, let's go. Ejo Media, Ejo Media, Ejo Media, Ejo Media, bakora byinshi, babasha byinshi, harimo interview, harimo filime, nacyo badafite. Ejo Media, Ejo Media, Ejo Media, Ejo Media, Ejo Media, bafite byinshi, barabasha, bakora byinshi, barashoboye, bafite byinshi, barabasha. Man, muramwumva ko ari umusani ubashije kuri freestyle, arabakoma ibintu ni oji kabisa. Muracyari kumwe na Wizkira, n'icyamamare nabazaniye bamwita D Montana, umusani ufite imirongo ya danje, freestyle, ibintu byose. Ewana arakubiye tu. Montana, abantu benshi babona zino style mukoramo umuziki nyine hip hop, drill, trapish nyine muri rusange, cyangwa se hip hop muri rusange, bumva yuko umuntu utangiye uwo muziki aba afite ibintu byo kwikora. Ndakeka uri umusani nawe urashona, urumva ibintu byo kwikora, gukoresha ibaba, ibintu nk'ibyo. Wowe wabivugaho iki? Nibyo cyangwa baba bababeshye? Nibyo, kuko abenshi barabikoresha, kuko nk'iyo ugiye muri studio bwa mbere simbabeshye, hari igihe uba nta kajwi ufite, ukabona bagenzi bawe, rega byose ubundi byicwa n'abaproducer. Na producer nibo bashuka abahanzi, kavuga wowe kugira usohora ikintu kizima, tamo rero ntungore, tamo iryo baba ubundi ukubite bro. Niwo babyica, ariko nyine ntago ari sawa. Wejyana imana yawe yaguhaye, umva utemo, nibyanga wikiyawuzi baba, wegerageza kabisa, ntago ari neza. Nawe wabanje kwitamo se, cyangwa ni impano yawe nyine ukoreshe tu, cyangwa nyine nawe producer yaragushutse urabanza witamo kugira ngo utamugora? Nge nyine bitewe n'ahantu natangiriye gukorera ingoma, yari umuntu utari mukuru nyine utabikoresha, ariko uko bigenda bikura niko bagenda babikoresha. Njye hano bwa mbere nakoreye
nta nubwo byari byemewe. Ariko uko bigenda bikuru ujya ku muproduce ugiye ukubiye niho usanga nyine bagenda babikoresha. Ngewe nyine maranira nyine kutabijyamo kuko ibira bintu wanabijyamo wenda ukavangiye kubinywa kugira ngo iyo ngo mirenge ejo n'ejo bundi ukabona uri mu mihanda uri kubishaka utagiye no gukora ingoma ukabona birakokamya nyine kandi sineza. Ibyiza ni ukubyirinda hakiri kare ko nta keza kabyo tu. Ubu se nk'aka kanya urabizi ko biriya biboro nta cyiza cyabyo abantu babikoresha bamera nk'abasazi. Ni iyihe nama waha nk'umuntu wendaga kubikoresha se cyangwa nk'umuntu wabikoresheje ngo abe yabireka? Njye inama namubwira ni ukubireka kabisa. Biriya bintu birica kuko biriya bintu ubikoresheje uri nk'umusani ejo n'ejo bundi ibyo biza byose wagezeho wabisenya kuko nk'iyo ubuze widi siyo umubiri wawe urahinduka ugatangira ukabona n'ibyo wari ufite ubuze nk'amafaranga. Urugero utangiye kurya nk'ibyo wari ufite kandi gusa ubwo urumva waba ugikoze umuziki cyangwa waba uri kwiyangiza. Ni byiza wagezeho utangiye kubisenya kubera icyo urumogi wabuze amafaranga yo kugura urwo rumogi ugiye kugurisha ubutunzi bwawe kugira ngo ubashe kurugura. Ariko iyo warwirinze kera nyine ntawe mwahurira. Nk'umuntu rero wendaga kurukoresha se ushaka kuvuga ati njye nshaka gukora ibintu bya danje ariko nkabanza kwikora ariko akaba atarabikoresha, ni ikihe kintu nyine ushaka kuba wamubwira ku buryo koko yumva ko bya bintu ari bibi agahita bireka? Kibi cy'ibiyobyabwenge se kibi cy'ibiyobyabwenge nyine nta terambere byabyo kuko wenda urabinywa ukagenda muri iyo stu ukaririmba neza umva ugasohora ingoma nziza ariko ejo n'ejo bundi uzashaka kubikoresha waranabaye umusitari usange biranakwishe kuko batubwira ko itaba ari ribi ryica ibihaha ukabona riranakwishe. Ariko nyine iyo kuryirinda nibyo byiza kuko mba mbona ari byo byiza bagakoresha basi droge ziri hasi ariko widi bakayireka. Muramwumva rero ni umusani. Umuntu wendaga gukoresha ibiyobyabwenge abireke nta keza kabyo. Mujyane impano zanyu wumva ushoboye gukoresha ibintu byo kubanza kwikora ntabwo ari byiza. So turacyari kumwe na D Montana. Aka kanya urubyiruko ruri kwishora mu bintu by'ubusambanyi gasanga urava ku ishuri gatahana n'utwana n'iki cyangwa se ugasanga n'abasani nkanjye birirwa bikora mu buriri n'iki. Ni ikihe kintu wabivugaho nk'umusani? Ibyo byo birahari, ibyo byo kurya abana birahari cyane kandi nubwo wabikura ni umubiri uba wabashutse. Ngiye ikintu nabashishikariza nibajya banabikora bajye bibuka condoms kuko nyine ntago wavuga ngo ni nk'itabi. Mungu nuza wambaye ziriya minure zawe akakubona nyine ukamusaza ntago ari uzaba ubiteye ni umubiri we ahubwo wowe ugiye kumutera icyo kibazo. Jya wibuka kondomu basi ukimutere nagutere iyo temewe tu. Kuko abakobwa nibo babigiramo uruhare kugira ngo nyine abahungu babarye nyine cyaba basambanye. Muramwumva rero abakobwa bagenda wambaye imenure ku bahungu, abakobwa nyine batuma abahungu nyine bashaka ibintu byo kwikora nyine. Ngo iki bya jijijiji kugegeta ngo kugegeta ni ukugira gute bro? Kugegeta nyine ni ukugira. Rero ibintu byo kugegeta ibintu byo kugira mu bireke. Nubona n'umubiri wanze ukoresha agakingirizo ndakeka atari ibintu bya danje aho kugira ngo uzatere inda utateganyije cyangwa se wandure wakirinda ubuzima bugakomeza. Man ndacyari kumwe na D Montana umusani. Ndakeka turi kugana no ku musozo. Wowe ushaka kugira ikintu umubaza watwandikira ugakubita agakomenti munsi ubutaha tukazamutumira akabasubiza. Niba hari ikintu wifuza kuba wamugezaho wamwandikira kuri IG
ni D Montana kuri YouTube, D Montana, ubundi ibintu bikagenda kumera sawa. Ni umusani rero ukizamuka ukeneye support, mugende mubyiteho, abasani banjye ndabizi mujya mubikora neza, mugende mumwiteho no musani, murebe ingoma ye, mumukore ka share na subscribe, ibintu bikomeze kugenda neza. Ubutazagaruka avuga ati ha hantu harahiye yamani kuri ejo heza. Ye much respect bro, ibikorwa mukora ndabikunda, kandi mujye mukomeza muteza impano zindi imbere, ko muteza abantu imbere benshi kandi abari byiza cyane, ndetse na Wizkilla bro ndakwemera, ufasha abantu benshi, gikomezaho, Imana izaguha umugisha. Ya ibintu byo gufasha byo tugomba kubikora, nta uzi ejo uko bizaba bimeze, wasanga ejo nanjye ari wowe uzamfasha. Ya rero tugana ku musozo, nshaka umubitira indi mirongo. Go I'm the hustler, call me D. As a first man nigga we be. Gotta be down, I ain't the one, I should the fire, yeah. Go genko you send the baddest, loyi aden the baddest, the baddest, the baddest, the baddest, yeah. Nshaka kwibera busy nka batamo, biri heavy. Go bitch ni ya gutesa chesa pesa, pepanda pesa, yeah. Wallahi. Cyavuze hari ingoma yawe numvishe irankoma bya danje. Ingoma bita chesa. Nanumvishe ugatayemo. Ndaburase. Nagiraga ngo nkurabure wowe winemo move neza. Nine nje ndabura chesa. Ingoma yitwa chesa paper, means yayo nyine no gucesinga amapepa, kurekura. Rekura amafaranga, nayikoranye n'umuniga nyine bita Josha. Ingoma iri hanze, reka mbatemo mwumve. Ngo IC Gucci Louis Bloski noti nyinshi wamena whisky, wanywa Hennessy cyangwa whisky, byose ni kimwe yo. Chesa paper nda pesa, kuri phone tureshya, chesa paper kuri phone tureshya, yeah. Ya man, chesa paper. Uyu musani rero ewana, dukomeje kumva imirongo yawe twanaharara tu, kuko ufite ibintu byinshi bya danje abantu bakeneye kumva. Ndikumva rero ikiganiro twagiranye ndumva cyaba gihagije, ubundi ubutaha ukazaza usubiza abantu bazaba bagize icyo bakubaza. Ndakeka tuzakomeza gukorana, tukabana hafi nyine nk'abantu bakeneye gukora ibintu bya danje. Ya mbere yuko ugenda rero niki ushaka kugeza ku bafana bawe, abantu badukurikira nko kuri Ejo Media, niki ushaka kuba wabagezaho? Mbere na mbere ndabanza tsuze famille yanjye, harimo Miles Ella, harimo Miles OG, harimo Luz Kailas, harimo Titi, umva ni famille ndende. Imbere y'ibyo ndashimira Ejo Heza TV kuba bangiye. Ejo Media Bruski, Ejo Heza uri kubikura Ejo Heza impamvu nari mbivuze, hari indi ball imeze nka gutya nahuye nayo ndabyitiranyije ako bibaho. Mbere na mbere ndashimira Ejo Media kuba bangiriye icyizere bakankoresha interview. Ikindi kintu mu nshimira ni Wizkilla kuba twagikoranye ikiganiro kirenze gutya. Wagwani kandi bizatera imbere turabizi, tuzagaruka hano dushima dutanga amashimwe y'ibyo mwakoze. Ikintu nshaka kubwira abanyarwanda nyine ni bajye YouTube bandike D, basiga umwanya Montana, babanze bakore subscribe. Mbere y'ibyo nibirangira ngoma bayisharinge bayumve, bibuke no kujya kuri Ejo Media bakore subscribe, barebe ibikorwa byiza bakora. Ya muramwumva rero ni D Montana. Nyamuneka mugende mumukurikirane kuri D Montana, abagezeho imizigo ku gihe, ibintu bikomeze kugenda neza. Ndakeka wageze kuri Ejo Media nta rungu ugomba kugira, ugomba kujya nkuzanira abasani nk'aba D Montana, ubundi show igakomeza, ibintu bikagenda sawa. Ya mani rero ndakeka ikiganiro cyacu twagisoreza aha ngaha. Nibutsa abanyarwanda gukurikira Ejo Media, ugakanda subscribe na share, ibintu bigakomeza kugenda neza. Niba hari icyifuzo cyangwa se igitekerezo ushobora kuba wenda kutugezaho, ushaka kutwandikira
dushaka kuba twagusubiza. Ushaka kunyandikira Wizkira official kuri kuri Instagram ni Wizkira. Kuri YouTube ushobora kugenda ukaduha comment munsi tukagusubiza, abantu ibintu bigakomeza kugenda sawa. Nta muntu duheza, ni kuri Ejo Media. Hari ikintu wumva wifuza kutugezaho cyangwa se wifuza kugeza ku banyarwanda muri rusange ariko harabuze uko ubigenza, ushobora kuba wamamagara kuri nimero iri munsi mu kiganiro, urayibona. Ushobora kuba wamamagara cyangwa se ukananyandikira kuri Instagram, nagusubiza cyangwa gufasha byihuse. Bandi ready. Iki kiganiro rero nakagaruka, muzakomeza kubona n'ibindi bya danje byiza tuzagenda tubagezaho. Twari kumwe na D Montana, umusani umupeti kizamuka. Montana rero kiganiro cyacu reka tugisubikira aha ngaha. Yari Ejo Media n'umusani. Yay, bye bye. Hey. Ya bye bye. Yari Wizkira nk'ibisanzwe, umusani wanyu musanzwe muzi. Ya